Chéri, umeze ute? Yewe, n'amafaranga yo kugura igikoma yashize, na cya kindi twari dusigaranye cyashize. Nasi ubwo icyo mwanywaga nacyo cyashize? Ariko chéri, nawe urabyirengagiza, ubu ntabwo wananye abana bangana gutya. Ariko mwagiye muzirikana muri ghetto ukuntu tuba tumeze. Njye se no kuba ndi mu kazi niko muba muzi ko mpembwa? Ariko chéri, nawe rwose ngewe ibyo ndanabirambiwe. Ariko abagabo b'iki gihe mwabaye mute? Ubu usubira ubu ubona mbasha guhinga? Mbese niba utabasha guhinga wirirwa uhetse abana, njyewe ubwo ngubwo tuvuge ko njyewe i Kigali ndahinga. Ngewe tujye twumvikana, ngewe ibi ngibi ndanabirambiwe. Ubu ngubu rero mfite n'abana bamwe barimo bararyama, inkono banayimennye ngo barashaka kurya. Namba namwe bayimennye, bayimena babireba. Twebwe twahomyeho. Ariko tunumvikane, ubundi icyo mushinzwe ni ukubyara gusa. Ngo se muzajya mutera inda nimurangiza ngo Kigali ni sheya. Sha. Ariko Kigali ni sheya. Ariko mana we, ibyo bifaranswa byanyu se n'ibyongerezwa njye ndabizi. Nyine ejo nzaza nkwigishe, ariko ntuzanyake amafaranga n'ibyo kurya. Njyewe ndashaka amafaranga 10,000 by'igikoma n'andi yo kugura akawunga. Ehehe, aho ngaho uransekeje. Nanjye ndi uko numiwe na nyiri inzara arancumita Ariko kabisa. Chéri, ubundi ubwo wumva ko n'abana bari kundirana. N'ejo bazamboha, ejo ahubwo ejo uzaze kuri gereza wumve umuntu nyine, ejo uzaze utange itangazo, ejo nzararayo. Ngaho rero kupa nihera umwana ibere, ngenda birambiwe. Reka mbe nkwihoreye, ariko ubukene butwiciye i Kigali. Ewe, icyo muzi ni ukurongora gusa. None nkubwire ngukize. Aha. Ibyo se hari ubyanga? Sawa, reka nihere. Aha, abagore b'iki gihe ndabarambiwe. Ubu se noneho ndajya i Muhanga ndababwira iki? Sha, noneho chéri aranyica. Ayayaya. Ngo nagiye mu kazi, nagiye mu kazi. None na nyiri kode amereye nabi, ndabigenza nte? Bivuze ngo utashye ucitse. Aha, ndacitse, ndacitse, dore ibintu birakomeye. I Kigali byakaze. Aha, nyiri inzu na nyiri ghetto. Mamaye. Landlord yakaze. Ceceka, ceceka. N'ejo bundi baraje bagiye kunjyana muri toilette mbasaba imbabazi. Umugore se mwakagira Imana. Ceceka, ceceka. Ubu nabuze ibibazo, ibibazo byabaye igihumbi, ahubwo umugore wanjye sinzi ikintu mubwira. Yewe, nzajya ngenda nitimburireho nitahire. Yaha, Mwishakira umva, mushake umva. nababwira Ndavuga, iki. ndavuga ariko mukagira ngo simbabaye, ndavuga mbabaye, ndavuga mbabaye. Ariko se ko nta Nuko- ko mbona watsapye, warimbye bro. Icecekere, Wambaye ndavuga mbabaye. neza, umeze Ndavuga mbabaye, neza. ndavuga mbabaye, ndavuga mbabaye, abagore b'iki gihe ndabagize. Hagarika, hagarika, hagarika. Ndavuga Ibaze mbabaye. ibaze nka enjeniyeri kweri, enjeniyeri tuzi twubaha, Nyine- twubaha, reba watsapye, nyine ndi warimbye. enjeniyeri, ndi enjeniyeri, ariko reka banze nkubwire, rega dusoma kamwe. Ejo bundi nagiye muri bare ndayanywera, nyoze kuyanywera baranyirukankana ndataha n'inkweto zanjye barazifatiye.